ndabashohoje mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti, amahoro y'Imana nabe muri mwe. Turabashohoje mwese abakomeje gukurikirana mama Charlene official. Nukuri Imana y'amahoro ibaho umugisha, bandikaho hasi kuri comment, abaduhamagara n'abatuvugisha mu bundi buryo, muduha inama. Imana y'amahoro nibaho umugisha. Natwe rero dukomeje kubabwira ngo mukomere kandi muhumure. Abantu mwese muri ibi bihe bitoroshye bikomeye byo kwibuka Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994, mukomere kandi mugire ihumure, mukomeze kwibuka mwiyubaka. Imana y'amahoro muri kumwe kandi iri mu ruhande rwanyu. Reka turebe ijambo ry'Imana muri Esteri bice 4:12. Nuko babwira Morodekayi ubutumwa bwa Esteri. Morodekayi nawe arabatuma asubiza Esteri ati, we kwibwira yuko ari wowe wenyine uzakira mu Bayuda bose, kuko uri mu nzu y'umwami, kuko niwicecekera rwose muri iki gihe nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi. Reka ngarukirize aha ngaha. Ndashaka kuvuga ngo nimureke tugire umumaro mu gihe nk'iki. Mureke tugire umumaro mu gihe nk'iki, kugira umumaro, tuba abantu b'abanyamumaro. Mureke mbabwire, tuba abantu b'abanyamumaro. Uba umuntu ushobora kugira ikibazo abantu bose bagahungabana, uba umuntu ushobora guterwa abantu bose bagahaguruka bakifuza kugutabara, uba umuntu utanga amahoro, uba umuntu utanga ihumure, uba umuntu w'umunyamumaro, uba umunyamumaro mu muryango ukomokamo, uba umunyamumaro mu muryango ugukomokaho, uba umunyamumaro mu gihugu cyawe, uba umunyamumaro mu itorero, uba umunyamumaro ku giti cyawe. Umuntu wese ahinduke umuntu w'umunyamumaro. Kandi nagira ngo mbabwire ngo iyo umuntu ari umunyamumaro, Imana imukoresha iby'umumaro, Imana iramuzigama, imubyaza umusaruro, kandi mukoresha iby'ubutwari. Niyo mpamvu nagira ngo mbabwire ngo nimuze duharanire kuba abanyamumaro, noneho by'umwihariko mu gihe gisa nk'iki. Igihe gisa nk'iki kirimo abantu bakeneye ihumure, igihe gisa nk'iki kirimo abantu bakeneye kubwirwa neza, igihe gisa nk'iki kirimo abantu bakeneye ibindi byiringiro bifite ubugingo, igihe gisa nk'iki kirimo abantu bakomerewe, ndabinginze ngo nimuze tube abanyamumaro. Burya umuntu w'umunyamumaro Imana imuhozaho ijisho, kandi umuntu w'umunyamumaro n'abantu baramukunda. Muze tugire imico, tugire ingeso, tugire imyitwarire y'umumaro. Haleluya! Tugire imyitwarire y'umumaro, ku buryo nujya guterwa Imana ikwitegereza ikavuga iti, uriya muntu ni umunyamumaro sinamuhomba. Ku buryo nuhura n'ibibazo Imana izururuka ikavuga ngo uriya muntu ni umunyamumaro ngomba kubikemura. Ku buryo nimba uri umunyamumaro uri kurira, Imana ivuga iti, wa munyamumaro wanjye arimo ararira, reka njye kumuhanagura amarira. Ku buryo reka mbabwire, umuntu w'umunyamumaro n'imyaka ye yo kubaho iriyongera. Umuntu w'umunyamumaro ahora ku mutima w'Imana. Mureke rero twifuze kuba abantu b'abanyamumaro. Hanyuma Morodekayi bagize ikibazo gikomeye aho babaga ibwami we na Esteri, kandi ngo ajya ibwami. Morodekayi yari umuzamu ibwami, hanyuma afite uburyo yazanyemo Esteri ajya mu marushanwa nk'abandi bakobwa kugira ngo azabe umugore w'umwami, kuko Vashiti yari yasuzuguye umwami bamukorera inama idateguje, baramwirukana nta n'impamba n'imperekeza bamuhaye. Ndavuga Esteri, biba ngombwa ko bagira umwami inama yo gushaka undi mugore. Hanyuma Morodekayi nawe yibuka ko afite akana bereye nyirarume, haravuga ati, ariko ubundi wazana ajya mu bandi, nawe akajya mu bandi, ko wenda nawe ashobora gushaka amahirwe, kuko amakuru y'ibwami yari ayazi. Hanyuma rero nawe yaje mu bakobwa,
bari bari gutegurwa mu buryo bwo navuga ngo n'ubuminsi bari bafite ukuntu babagaburira bakabasokoza bakabuhagira bakabaha ibiryo byiza nk'abagore bari gutegurirwa umwami kugira ngo azagire uwatoranyamo. Esiteri rero agira umugisha ahirwa ku Uwiteka, Mana imutunga inkoni itari y'igiti n'icyuma, hanyuma imutunga inkoni y'izahabu umwana w'imfubyi, umwana w'umunyaga n'ubwoko butari busobanutse, Imana imutunga inkoni y'izahabu imugira umugore w'umwami. Hanyuma amushyira nyine mu bakobwa b'ibwami bagombaga gutegurwa kugira ngo hazavemo umugore w'umwami. Hanyuma Imana imutunga inkoni itari y'igiti itari n'iy'icyuma ahubwo inkoni y'izahabu, nawe ahabwa promotion n'Uwiteka ajya kuba umugore w'umwami. Njyewe nagira ngo mbwire abantu, abantu mwitotombera Imana mubireke, abantu mwinubira Imana mubyihorere. Imana itegura ikibazo yateguye n'igisubizo, kimwe n'uko burya no mu gisubizo hari ikibazo. Ubuzima bwose, ubwiza n'ububi bwose tububonera mu Imana. Nta ujya yibaza ngo wabigenjeje gute cyangwa wabikoze gutya, Imana ikora ibyo ishaka mu ngabo zo mu isi ndetse no mu ngabo zo mu ijuru. Niyo mpamvu mbabwira ngo Imana itegura itegura igisubizo, kandi izi no gutegura ikibazo gishobora kuvamo igisubizo. Imana ni umuhanga iteye ubwoba. Witeguye ukareba kiriya gitero cyari kiturutse mu biganza bya Hamani, umugaba w'ingabo wa kabiri ku mwami. Cyari igitero gikomeye cyagombaga kumaraho Abayuda. Mwibutse ko Hamani yari abifitiye ubushobozi kumaraho Abayuda. Mbibutse ko yagiye kubya ku mwami, umwami akabimuha, akamuha na kashe ye. Bivuga ngo ahantu hose bari kujyana urwandiko hari hariho kashe y'umwami. Ayo yari amaboko akomeye yari asumiriye Abayuda. Ariko haleluya, ngo Moridekayi aza kumenya inkuru ikomeye, amenya yuko ngo ahantu hose hari Umuyuda bagomba gupfa bagashira. Kandi impamvu bashakaga kwica aba bantu, baricaye baravuga ati Abayuda ntacyo bica nta n'icyo bakiza, Abayuda nta muntu muzima ubabamo, ni abantu binjije ibinkandagira bitabo bari aho, ntiwababonamo umuntu ukomeye, ni abantu bize make batagira amashuri, naho bapfa bagashira mu gihugu ntacyo umwami yaba ahombye. Umugabo witwa Hamani wari ufite amaboko akomeye aragenda arabagura, arabagura birakunda, yemerera umwami ati mu bubiko bwawe nzajya ninjizamo ibice by'ifeza. Umwami aremera, ryari itangazo rikomeye. Nta Muyuda wari ufite amaboko aruta ya Hamani, nta Muyuda wari ufite imbaraga zari ziruta za Hamani. Ariko nimureke mbabwire, nubwo nta mbaraga bari bafite ariko babanaga n'Imana ifite imbaraga. Hamani rero abibeshyaho, arangije arabahagurukira, arabahagurukira atanga inzandiko aravuga ngo ahantu hose hari Abayuda mubice kuva ku mwana mutoya kugeza ku mukuru muri bo. Kandi ngo babazize iki? Ngo bazize yuko Hamani yagize gute, bazize yuko Moridekayi yasuzuguye ngo Hamani yanze kumwubararira. Nagira ngo mbabwire ngo ahantu hose urujya ugaragaza iyaguhamagaye, nta nubwo kugaragaza ko ukijijwe bikojeje isoni. Nubwo turi mu gihe cyo gupinga agakiza no kugira ngo abantu bazimye umwuka w'Imana no kugira ngo abantu bacecekesheje Imana, ariko nta na rimwe Imana izata agaciro n'ibyo ikora, kuko ni Imana ifite ibintu biyamamaza. Hanyuma intego y'iri jambo, intego y'ijambo turimo ni ukugira umumaro mu gihe gisa nk'iki, by'umwihariko nk'iki turimo. Buri wese agaragaza umumaro we. Reka nkubwire, umuntu w'umunyamumaro ni mwiza. Kuba iyo ufite umuntu w'umunyamumaro uba wumva utamwikuraho. Niyo ufite umukozi w'umumaro, niyo ufite umugore w'umumaro, niyo ubona umugabo wawe ari uw'umumaro, niyo ubona umukoresha wawe ari uw'umumaro, niyo ubona inshuti yawe ari iy'umumaro. Umuntu w'umumaro ni umuntu wifuzwa na bose. Mbibutse ko hari n'umuntu uva mu isi agatabaruka, abantu bakavuga bati rwose nagende yari yarat tinze kuko atabaye umuntu w'umumaro. Ariko ndifuza ko tuba umumaro, abantu b'umumaro, ndetse cyane muri ibi bihe turimo byo kwibuka tuba abantu b'abanyamumaro. Hanyuma ikintu cyakurikiyeho,
izo nzandiko ngo zimaze gutangwa, izo nzandiko zimaze guhabwa abantu bose, Abayuda bamenya ko bari bupfe, Moridekayi ngo ashishimura imyambaro ye, niko twasomye ijambo ry'Imana ngo ashishimura imyambaro ye, agaragaza umubabaro, hanyuma ngo arangije yakuramo imyenda yajyaga yambara, arangije ngo yambara ibigunira, akora n'amakosa yo kunyura ahantu hari habujijwe kuhanyura wambaye ibigunira, arabyambara. Abantu babagaho ibwami nabo bahakorera ngo babibonye bubika umutwe, baravuga bati hama Moridekayi agomba gupfa kubera ko yakoze ibidakorwa. Ariko ngo aragenda, ngo baragenda babwira Esiteri bati mwene wanyu yasaze yambaye ibigunira. Hanyuma ngo Esiteri agira ngo afite ikibazo cyo kubura imyenda, ngo arunda umuri imyenda, arangije ngo arababwira ati nimumushyire, ngo bamushyiriye imyenda Moridekayi ayibonye abatumaho ijambo ari naryo ntego y'ijambo nagendereye, arabwa ngo nimugende mumubwire ngo ngo ikibazo ntago ari imyambaro. Ubu tuvugana Abayuda bose baguzwe ngo bicwe kandi bashire, dore urwandiko rwamaze gusinywa n'uriya mugome Hamani. Hanyuma rero nagira ngo nkubwire ngo Esteri ntago ari wowe wenyine ugomba kubaho neza ngo kukuri ibwami. Iki gihe ugezemo n'ugitekerezeho, birashoboka ko icyatumye ugera ibwami byari ukugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Hanyuma ariko nuta nawugira nta kizabuza Abayuda gutabarwa bakoroherwa utabigize mu ruhare. Ndifuza ko tuba abanyamumaro mu gihe nk'iki, by'umwihariko nk'abakristo. Nimuze tugire umumaro, kandi buri wese yibuke umumaro we. Mureke mbabwire bakirisitu, mwataye inshingano zanyu. Nimba tugeze mu bihe byo guhumuriza abakristo, nimwe mukwiye gufata intambwe ya mbere mukagabanyirizaho abantu ihumure kuryo namwe mufite. Ariko birababaje abakristo ko ari mwebwe ba mbere muhahamura abantu, kandi mwari mukwiye kubahumuriza mukabagabanyiriza ku mahoro mwahawe. Wikemera kwishima wenyine, wikemera kunezerwa wenyine ntacyo bimaze, wikemera guseka wenyine, kubitwenge ufite ugabanyirizeho abari kurira, ku munezero ufite gabanyirizaho abababaye. Ndakwinginze ngo nugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Kugira umumaro mu gihe gisa nk'iki, wikicara wikumva ko ibintu bitakureba, ibintu birakureba. Ntabwo Imana iteze kuva mu ijuru ngo ibwire abantu ngo nimuhumure bantu banjye. Igomba gutanga ihumure kandi inyuze mu bambasaderi bayo, ari bo twebwe. Tugirire Imana umumaro, tugirire abantu umumaro, abantu babeho bishimye ku bwacu. Imana nitugirire neza cyane. Kugira umumaro mu gihe cyawe. Esiteri yabaye umunyamumaro, ntiyahagarara ku cyubahiro cy'ibwami. Yahise atuma ati nimugende rero munambwirire Moridekayi ngo ubu tuvugana. Ntago mperuka kwitaba umwami. Iyo atagutunze inkoni ntago ushobora kujya kumwitaba, kandi iyo umwitabye atagutunze inkoni icyo gihe ugomba kwicwa. Hanyuma ikintu ngiye kubafashamo, genda uteranye Abayuda bari Shushani, hanyuma nimusenga mukore ikintu bita kunsabira. Ngewe ubwanjye nk'umwamikazi, nubwo umwami adaheruka kumpamagara, ndirengagiza itegeko ry'umwami, wenda no gupfa nzapfe, ariko ngira umumaro mu gihe gisa nk'iki. Mureke mbabwire, hari ijambo nasomye ndarikunda rivuga ngo buri wese ashyire mugenzi w'imbere. Buri wese nashyire mugenzi w'imbere, mwishimane n'abishima, murirane n'abarira. Nimwishimane n'abishima, murirane n'abarira. Umuntu ashobora kuba ari kurira uyu munsi, ariko nawe ntuza amarira kurindiriye ayariyo. Mu gihe abantu barimo bararira ntimugaseke, bira ni ugushinyagura. Kandi mu gihe abantu barimo baraseka ntimukarire. Umuntu nimubona abantu bababaye muri rusange, mujye mubegera mubabarane, mwibuke mwiyubaka. Kandi nimubona abantu barimo baraseka ntimukabagirire ishyari, mujye musekana. Nuko dukwiye kubana nk'abakristo kandi nk'abana b'Imana. Muze tugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Maze ngo Moridekayi ngo aragenda ateranya Abayuda bari Shushani, maze ngo na Esteri we n'abagaragu be nawe ngo aragenda ahamagara Imana, arayitakira. Sifa kwa Mungu, haleluya. Aragenda aratakira Imana, aravuga ngo bene wacu b'Abayuda bagiye gupfa.
Wibuke ko batigeze bagomera umwami, wibuke yuko batigeze bagukoza isoni muri ibi bihugu by'amahanga, wibuke ko bene wacu batakoze mu kubyashinganywe ngo babe ari byo bazize. Esitera arasenga, Abayuda barasenga, Morodekayi arasenga, aho hantu hose ngo bahamagara Imana ngo ku munsi wa gatatu Esitera haramagara n'ubuzima bwe, agenda agiye kuvuganira bene wabo kandi agenda avuga ngo wenda mfa ariko mpe ndivuze. Kugira umumaro urengera ubugingo bwazabubura, ariko uwanga ubugingo kubera Imana niwe uzabubona. Ntukikunde ngo wihugireho wizirikane, niwita ku bana wabyaye ujye umenya ko n'abandi babyaye. Abantu babaye ba nyamwigendaho, babaye abantu bikunda, babaye abantu bishyira mbere, njyewe nagira ngo nkubwire ngo ujye wikunda ukunde n'abandi. Ntukifuze guseka wenyine, kandi ibintu ubona umuntu agukoreye byakubabaza nawe ntukabikorera abandi. Imana idutabare, Imana iturengere, tugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Nugirira neza abana bawe ujye umenya ko n'abandi bavukiye amezi icyenda. Nushaka iterambere ry'urugo rwawe ujye urishakira n'abandi, kandi ibintu bakubwira ukarira nawe ntukabibwira abandi, ibyo bagukorera ukababara nawe ntuzabikorera abandi. Tugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Uzi abantu bagize umumaro niyo bapfuye ko bahora bibikwa ibihe byose? Uzi ko abantu bagize umumaro amazina yabo atajya yibagirana? Uzi ko abantu bagize umumaro hari ibihe byo kubibuka buri munsi? Uzi ko hari abantu bagihabwa imidari kandi batakibaho, bakavuga ngo uyu mudari twari kuwambikanya kwigendera, ariko reka tuba ari we tuwambika. Iki gikombe twari kuzagihanya kwigendera kubera ibyo yakoze, ariko reka tuba ari wowe tugiha. Ugasanga abana be babyungukiyemo n'imiryango yabo. Nimuze tugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Abakristo, nimuze tugire umumaro. Nimuze duhagarare mu cyuho, duhamagare Uwiteka agire ibintu adukorera, agire ukuntu aturengera. Tugire umumaro mu gihe gisa nk'iki. Tuba abanyamumaro n'Imana nitwitegereza ijye ivuga ita abanyamumaro banjye, ntago nabahomba, ntago nababura. Nuhinduka umunyamumaro Uwiteka azakubera amaboko, nuhinduka umunyamumaro Uwiteka azakubera imbaraga, nuhinduka umunyamumaro Imana izagutera inkunga, nuba umunyamumaro Imana izakubambaho amahema, nuhinduka umunyamumaro Imana izakuramburaho ikiganza cyayo gikomeye, nuba umunyamumaro Imana izakongerera imyaka yawe yo kubaho. Nuhinduka umunyamumaro kandi nuba umunyamumaro ntukarobanure ku butoni. Ntukarobanure ku butoni ngo uvuge ngo abangaba duturuka mu ntara imwe, abangaba duhuje ubwoko, abangaba. Ujye ugirira, ujye ukunda umuntu, ukunda umuntu, ikiremwa muntu. Umuntu wese ubona ni umuntu, umukunde kandi umugirire neza. Ntukagirire neza uwo mufite icyo mupfana gusa, ntukagirire neza uwuzi, n'uwo utazi ujye umugirira neza. Ntukagirire neza babandi mwiganye, ntukagirire neza abo mwiganye gusa, ntukagirire neza abo mukorana gusa, ntukagirire neza abo musengana gusa, ntukagirire neza abo bakugiriye neza gusa. Mugirire neza, ineza yanyu imenywe na buri wese. Duhinduke abanyamumaro. Nimba hari umuntu Imana idapfa kwikuraho ni umunyamumaro. Uzi ko ushobora kuba umunyamumaro kandi uri umusinzi, umuntu akaba mu rusengero ntabe umunyamumaro, Imana ikarinda umusinzi, umuntu mu rusengero utagira umumaro ikamurika. Imana ikunda abantu bayigirira umumaro, kuko abantu b'abanyamumaro ni amaboko Imana ikoresha ibyiza bikanezeza abandi. Kandi nukomeza kubaho utari umuntu w'umunyamumaro, ntabwo Imana izagutaho igihe. Abantu mwese ahantu muri hirya no hino, ibyiciro byose, abakijijwe n'abadakijijwe, nimugerageze kuba abanyamumaro. Kandi ibyo utifuza nawe ntukabyifurize abandi. Tuba abanyamumaro kandi by'umwihariko tugire umumaro muri ibi bihe turimo bitoroshye. Mukomeze abantu, mubahumurize, mubabwire ngo haracyari ibyiringiro, mubasure, mubabwire amagambo meza ashimishije. Mubabwire amagambo yo kutabibutsa ibyarangiye, ahubwo mubabwire amagambo yo kugira ngo basingire ibiri imbere. Imana ishimwe cyane. Esiteri ngo hari ubuzima bwe, haravuga ati kuba mbayeho ibwami ndi umugore w'umwami, ariko bene wacu bakaba bagiye gushira ntacyo byamarira.
harageza ngo yirangagize itere yirengagize itegeko ry'umwami hajye imbere y'umwami kandi atamutunze inkoni ariko kuko yari umunyamumaro agiye kugirira umumaro abayuda umwami ngo akimukubita amaso aho kugira ngo hamagara ingabo zimutera amacumu umwami ngo aravuga esiteri mugore mwiza urashaka iki nka kiguha guko naho cyaba cyakimwe cyakabiri cy'igihugu nakikugabira ngo yende inkoni y'izahabu arangije ayitunga esiteri esiteri afata umutwe w'inkoni asanga umwami musanganiye haramubwira ati cyo wifuzo kimbwire nagira ngo nkubwire ngo Esiteri yagiye mu gihe gikomeye kitari cyo kubaho ariko abaho kuko ari umuntu w'umunyamumaro kandi kubwa Esiteri abayuda bose barakira kubwa Esiteri Murodeka yava ku irembo kubwa Esiteri impapuro zaregaga abayuda bose zirashwanyagurika mureke mbabwire ushobora kuba umunyamumaro naho waba umwe ushobora kuba umunyamumaro naho waba uri umwe mu bantu igihumbi Imana yagukoresha iby'ubutwari Esiteri wenyine haleluya minzandiko z'igihangange hamani imana irazicira zishwanyaguza umwami haleluya hakebuka Esteri na Mordekayi hamani bamaze kumwica ntago watera imbere hamana hari hi uwiteka kebuka Mordekayi haramukebuka na Esteri harabwira ati ngani mwandika izindi nzandiko murenganure bene wanyu bibutse ko bari wanditse za mbere yari yapfuye barandika bati ahari umuyuda hose ntangakorweho abayuda ngo bagize igikundiro n'icyubahiro imana nishimwe cyane ubushize narababwiye ijambo rivuga ngo naho igiti cyatemwa cyakongera kigashibuka abayuda ngo umuntu wese ngo wamubaza ngo urinde ati ndi umwe mu bayuda ngo bose bifuza kuba abayuda kuko uwiteka ari yabagarutseho haleluya nkwifurije kugira umumaro gira umumaro gira umumaro reka mbabwire gira umumaro kandi umumaro wawe ntukagaragarire mu rusengero gusa umumaro wawe ntukagaragarire mu kwigisha ijambo ry'Imana umumaro wawe ntago ari wo gutwara bibiliya yonyine ntago umumaro wawe ari wo kubwira abantu kuri umukirisitu naho usengera ntago umumaro wawe ari wo kwirirwa uvuga ngo Yesu Yesu gusa umumaro wawe n'uw'imico yawe myiza haba ahantu ukorera naho utuye muri ya biro yawe aho abantu badahari umuntu ukugannye yaba umukecuru cyangwa umutoya umuntu ukugannye yaba injijuke cyangwa injiji umuntu ukugannye yaba umusinzi cyangwa umukirisitu umuntu wese umujye umugirira umumaro reka nkubwirerega naho batakwitura umumaro wabamariye ntaguza abana bawe uko bizagenda mbifurije kuba abanyamumaro kugira ngo Imana iduhaze uburame ndifuza ko dusenga kugira umumaro mu gihe gisa nk'iki by'umwihariko ibi bihe turimo bikomeye bitoroshye bikeneye abantu bagomba gusenga bagomba kwegera abantu b'Imana mukabafasha kandi mukabahumuriza mukababwira ngo naho igiti cyatemwa cyakongera gushibuka mu kiganiro cy'ubushize twaganiriye narababwiye ngo Imana iguha gushibuka bitewe n'uko watemwe Imana ishobora kuguha gushibuka bitewe n'uko watemwe kuko ibiti byose ntibyatemwe kimwe tujye gusenga Imana imyaka maze ku isi wabaye umunyamumaro ryari ndashaka kukubaza ngo ahana Imana yakujyanye gucururiza wahabaye umunyamumaro ndakubwira ngo akazi Imana yaguhaye k'icyubahiro kagwa kwicara muri iriya biro ikomeye wabaye umunyamumaro ongera utekereze ubaze umutima wawe ngo ku Imana yakurinze abamwe bagapfa wowe ugasigara mbese wabaye umunyamumaro Imana ko yaguhaye umugisha w'abahungu n'abakobwa abandi barababuze wabaye umunyamumaro Imana ko yaguhaye umugisha wo kugira ngo ugire papa we na mama wawe abandi batabafite wabaye umunyamumaro Imana ko yaguhaye kugira umugore ukaba ufite umugabo utari umupfakazi abandi barapfakaye abandi barabaye ipfubyi wigeze uba umunyamumaro mbese Imana ko yakurinze ugasigarana amaguru abiri n'amaboko abiri ingingo zawe zikaba nzima abandi batazigira waba warabaye umunyamumaro Imana ko yakongereye kubaho no kurama ibyari kukwica kw'amaso yawe yabirebye waba warayibereye umunyamumaro ha Imana ibagirire neza tugiye gusenga tubwira Imana ngo Mana uduhe kuba abanyamumaro kuko umunyamumaro uramukunda Mana nziza Mana nzima Mana ifite imbaraga n'ubutware Mana ifite ubushobozi bukomeye Mana itabura kwigira
mugenzi abayubaha. Mana yambaye icyubahiro no gukomera. Mana igira neza bugacya bukira. Haleluya. Tugucire bugufi muri uyu mwanya Mana. Waravuze ngo nimuhumurize abantu banje. Ngo kandi mubwire abantu b'imitima ibabaye. Ngo mubabwire iby'ubugwaneza. Ngo kandi mubabwire ko ndi Imana irengera. Haka kanya Uwiteka. Twari turi kukwinginga ngo ijambo ryawe rigere ku mitima ya benshi abantu bawe bakubera umunyamumaro wabaye umunyamumaro ku buzima bwacu wabaye umunyamumaro ku gihugu cyacu turabireba wabaye umunyamumaro ku itorero wabaye umunyamumaro ku ijambo wavuze urihagarara uraririnda wabaye uw'umumaro ku mibereho yacu wabaye uw'umumaro aho tugenda naho tunyura haleluya wabaye uw'umumaro Mana waradutabaye mu gihugu cyacu cy'u Rwanda waturemeye amanywa ubwo hari ijoro ry'icuraburindi wabambye amahema witeka ubwo Satani yashakaga kwica no kurimbura imbaraga zawe ukuboko kwawe gukomeye kubatse iby'ubutwari tukwigiraho uri umugwaneza woroheje mu mutima hari ibyo wakoze amaso yacarabireba imbaraga zawe waziheshereza icyubahiro muri iki gihugu Mana nuhabwe icyubahiro ngane ukomeze kurambura ukuboko kwawe kw'imbabazi barira mwama abantu bawe kandi bahumurize ubakomeze kandi babe hafi ubarwanirire kandi biteho muri ibi bihe Uwiteka tukweretse abantu bawe wiremeye komeza ubamenere mwihume mureri komeye uhumurize imitima yabo kandi uyikomeze ineza yawe igere kuri buri wese Mana ibi bihuduhe kubitambukamo mu mahoro uducungira umutekano abamarayika bakomeye batugote kandi ubutabazi buturuka hera ubane natwe nyakubahwa Imana turagushimye kugiye gufasha ifubye n'abapfakazi ugiye gufasha abantu bose bakomeretse mu mitima yabo abantu bose bahunga abanyuba be hafi Imana uri icyomoro cy'umutima wacu uri Imana igira neza bugacya bukira uri umurengezo ukaba n'umutabazi uri Imana itanga ihumure kandi uri Imana irangiza intambara zigashira cyubahiro n'ikibi cyawe Mana ndagushimye kumvise gusenga kwa mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Amen. Rero mukomeze mwihangane kandi mukomere kandi mukomeze kugira umumaro mu gihe gisa nk'iki. Imana y'amahoro ibishimire mu izina rya Yesu. Amen.